Ndabasuhuje cyane mwese aho muherereye ku migabane y'isi itandukanye, amahoro y'Imana abane namwe. Mumeze neza, twebwe tumeze neza nk'uko mubibona, turashima Imana kandi gushima Imana ni ibya buri gihe, ntabwo dushima Imana gusa ari uko yaturinze tukaba tugejeje aya masaha, oya, dushima Imana uko tugihumeka, tugomba gushima Imana, uburinzi bwayo burakomeye, ntitworeka gushima Imana, niko mbivuga buri gihe, twaba turi mu bibazo bigoye nk'ibi ngibi turimo bitwugarije, emwe hari ibibazo biteye ubwoba, isi ifite ibibazo byinshi, umuririmbyi yaririmbye ngo iyi si yacu yuzuyemo ibibazo, ngo ariko cyane cyane ngo muri Afurika, iyo ndirimbo. None ndango si Afurika, umuntu ari mu gushaka kuvuga ngo cyane cyane Congo, iyo iri mu kugira ibibazo ngire ngo ibindi bihugu bidafite. Rero muri ibyo bibazo nshuti bavandimwe, dukomeze twihangane, hari Imana izitabara abayo, iyo dusenze iratwumva. Inama y'umunsi rero, icyo nogenera umuntu wese udukurikirana ku migabane y'isi itandukanye, ubwoko bwacu bw'Abanyamulenge cyane cyane, twatuzira uko twaremwe twica akarengane, amaraso y'inzirakarengane muri kiriya gihugu. Ibyo ngibyo tuzarenganurwa ari uko dushize Imana imbere, God is first, Imana mbere, twizere Imana kuko byose izabitugiramo neza, kandi koko tudashidikanya Imana ikomeje kubikora neza, atari Imana, atari ukuboko kw'Imana, atari uburinzi bwayo, atari Imana ya ba sogokuruza, kwa kundi umuririmbyi yaririmbye, mu by'ukuri ubu ngubu wenda Sud Kivu cyangwa se ubwoko bwacu buba bwaribagiranye, ariko kubera ko dufite Imana izi uturengera, Imana izi uturinda, niyo Mana twizeye. Abandi bagira ibigirwamana baza bizera andi moko mu Buhinde cyangwa se n'ahandi ntabashije kuvuga, baza bizera ibigirwamana bagasenga inka bakagira bati, ariko twebwe Imana yacu ya Colonel Makanika yagaze avuga ngo habe niyo bagiye ku rugamba bagaza babanza bagasenga. Rero nshuti bavandimwe, nta yindi nama nababwiye, dukomeze dusenge muri ibi bihe bigoye, muri ibi bihe bitwugarije, muri ibi bihe bituremerereye, dusenge Imana kuko twizeye ko Imana izabigenda neza. Cyane cyane ni ugushima Imana. Mu by'ukuri naraye nezerewe cyane, umunsi w'ejo nambona celebration iri hariya mu Minembwe, kubera ko adui yari yabagavyeho ibitero cane bigera kure, ariko kubera Imana twakomeje kubwira Imana ngo wa Mana we na hano na nyuma ya zero uzukora. Twabonye Imana rero ku munsi w'ejo naraye mbonye intsinzi babaserebura, mu by'ukuri dufatikanya nabo kwishima. Nshuti bavandimwe rero abantu bose ga nubwo namvuga gutyo, ntabwo abantu bose baba baserebura, hari bamwe ndimo kumva ngo babaye tugara, abandi sinzi nimba bari mu kubita gute, ayo mazina sinzi nshaka kuyamenya, ariko nubwo bari abatabaserebura, ariko twebwe dukomeze dushime, kandi uko dusenga tuba dusenga dushima, twibutse Imana. Umuririmbyi yaririmbye ngo bari iyo migisha yose Imana yakugaberega, ngo uyibare ntusige n'umwe, ngo ni myinshi niyo gutangaza. Nihuse cyane ariko ndizera ko muri buze kumva. Mu by'ukuri ntituzashobora gusengera igihugu cyacu, uzoze ubara imigisha, wibutse Imana intambara, wibutse Imana ngo muri 96 intambara ya Songa mbere, amateka tuba twumva, wibutse Imana ibyo yagiye idukorera kugira ngo n'ibi ngibi Imana nayo izabikore. Buriya iyo uza gusenga neza uzoze ubanza ushime, ushime ibyo Imana yagiye ikora, hanyuma ubone gusenga. Iyo dusenga gusa rero tudashima, Imana ntizibona ko hari ibyo twazirikanye. Rero nshuti bavandimwe, tuzirikane mu bihe bigoye, ariko dushiremo no gushima, tuvugire Imana ngo aho ugejeje ukora turagushimiye, hanyuma dukomeze tuyereke igihugu cyacu. Nshuti bavandimwe, babyeyi beza, abari muri Amerika, Australia, ku migabane, ahantu hose, Aziya, Europe, ahantu hose ubwoko bwacu buri, n'abakunzi b'Abanyamulenge, nubwo nagumye kuvuga ngo ubwoko bwacu n'Abanyarwanda badukunda, badukurikirana buri munsi, turabibona cyane, namwe mukomeze mudufashe mudusengere. Mu by'ukuri hari ibyiringiro, iyo igiti ko gitemye congera gushibuka. Mu by'ukuri nubwo twatwishwa gutya, imbere ni heza kandi tuzongera tubeho neza twishimye muri kiriya gihugu. Ni igihugu cyiza rega, ku batakizi kiriya gihugu cyacu ni cyiza, kibamo amata menshi n'ubuki, kiza gishobora kumera nka kirya co mu ijuru, ariko mu by'ukuri tuzongera tugikandagiremo. kandi twongere tugiture hamwe n'Imana, twizeye Imana. Mu by'ukuri inshuti bavandimwe, byari ibyishimo, narabivuze ngo reka mbaramutse mbabwire naje ko merewe neza. Abakunzi bo kuri Ingene Official, umuntu wese umerewe neza waraye ubonye iriya ntsinzi y'ubwoko bwacu hariya mu Minembwe, agenda kandi avuga hariya muri commentaire, avuge ngo naje rwose bino bintu byaraye binshimishije. Navuze rero ngo sinobucecekana, uyu munsi ngomba kuvugaho akantu gatoya gusa, mbabwire ngo nubwo bimeze gutya, nubwo twishima, ntituragera ku ntsinzi. Dukomeze dushime, dukomeze dusenge, dukomeze n'ibisigaye twizere ko Imana izabikora. Rero nshuti bavandimwe, ya mukomeze mukore subscribe. Icyo mbasaba, subscribe, share, like and comment. Nyabona ko murabikora neza. Batarabikora, ubona kino kiganiro wamvuga ngo ese narayikoze, mukandeho muduhe subscribe kugira ngo dukomeze dutere imbere, tuzakomeza tubagezeho ibyiza byinshi. Murakoze cyane, Imana.